Jumongo iri muri filimi zibe byose Korea yigeze ikora, dore ko iri no muri filime zazamuye sinema yabo ku rwego rudasanzwe. Nk'ubu iyi season ya Jumongo igisohoka yahise igenda ibahiti ku rwego rudasanzwe nko ku mugabane wa Aziya, Afurika n'ibindi bihugu byo muri Middle East. Ntabwo ushobora kubara amafaranga bayikoze bayungukiyemo, kandi yanasohotse mbere sinema yabo itaratera imbere cyane mu 2006. Ubundi iyi season ya Jumongo ivuga ku mwami Jumongo wavumbuye ubwami bwa Goryeo, bumwe mu bwami butatu bwakomeye cyane muri Korea. Aba ari umwana ufite intege nkeya ndetse usuzugurwa, ukunda igitsina gore kubi. Uyu Jumongo aba ari umwana w'indwanyi ikomeye cyane iba yarabuze ya Moso n'umwamikazi Yuwa. Kubera ibura rya se wa Jumongo birangira Jumongo agiye kurerwa n'inshuti ya se Gunwa. Uyu Gromo aba ari umwami, aba anafite abana babiri aribo Taiso na Yang Pao. Ni abana babazanagiye ishyari rikomeye cyane Jumongo. Mbere yuko dukomeza n'iyi nkuru ya Jumongo, hari ibintu byagiye bibera kuri set y'iyi filime utaruzi bitangaje. Jumongo iri muri filime muri Korea zatwaye bije idasanzwe, dore ko yatwaye bije ya miliyoni 17 z'amadolari. Yanabatwaye igihe kirekire barimo kuyitegura, dore ko nka production yabo yabafashe igihe kingana n'umwaka barimo gukusanya buri tuntu twose bazakenera kuri set. Nk'ubu ngubu mbere yuko batangira gushutinga bari baradoze imyenda 5,000 yose ya kera, kugira ngo nibatangira gushutinga bazabone icyo bakoresha kuri set. Umukinnyi wabo wibanze Jumongo, amazina ye nyakuri yitwa Songo Yirigugu. Mbere yo gutangira gufata amashusho bafashe amezi bari kumwigisha gutwara ifarashi, gukoresha inkota ndetse no kurwana. Ibi bari babikoze kubera ko stand ziwe hafi ya zose ari kuzikorera kugira ngo seni zizagaragare koko kari zanyazo. Bafashe agace ka Yongini Park baragenda bahadesigninga neza nko mu bihe bya kera. Aha ni naho bafatiye ari amashusho hafi ya yose babonye muri iriya series ya Jumongo. Niba waranabonye zino filimi za Jumongo, babonye ko abakinnyi bayo babaga bari kuvuga umwuka ushyushye bavaga mu kanwa kabo. Challenge abo bakinnyi b'iyi filimi bagiye bahura nayo, bagiye bahura n'imbogamizi z'ikirere gikonje ku rwego rudasanzwe. Ibi biri mu bintu byazonze abakinnyi b'izi filimi, dore ko bari banafite seni nyinshi z'imirwano muri ubu bukonje. Iyo bajyaga gukora zino seni z'imirwano bafataga ibyumweru bari kuzitegura. Director wa Region 1 yahitaga ajya gushaka abantu bari hagati ya 200 na 300 bakaza bagakina ino filimi, kamera zikabafata bakazabajyana muri mashini bagakoresha CGI bakabagiramo benshi. Byafataga iminsi 5 cyangwa 10 barimo kuzishutinga, kandi ari na seni uzareba umunota umwe. Iyi season ya Jumongo yari kugira episode 30, ariko ukuntu yakunzwe ku rwego rudasanzwe byarangiye abantu basabye ko yagira nka 80. Birangira koko igize 81. Reka tugaruke ku nkuru ya Jumongo ho gatoya. Iriya script ya Jumongo na Sosiono iri mu nkuru y'urukundo y'ibihe byose mu gihugu cya Korea. Iyi iri mu nkuru zayitinze ku rwego rudasanzwe, ku buryo n'abafana babo babandikiraga ku mbuga zabo babasaba ko bakundana bya nyabyo. Bari banahuriye muri filime ari ibyamamare, dore ko nk'uyu Jumongo yari yarakinnye indi serie yitwa Hybrocracy nayo igakundwa ku rwego rudasanzwe. Uyu Sosiono nawe yarakinnye mu yindi yakunzwe yitwa Be Strong Go Soon. Kugeza ubu iyi filime ya Jumongo iri muri filime muri Korea zinjiza amafaranga menshi, dore ko yinjije miliyoni 68 z'amadolari. Ayo nayo yavaga mu mahanga biragoye kumenya yavaga mu gihugu mindani, dore ko yacaga nko kuri televiziyo TV series. Nkuko urubuga rwa BS rubitangaza, hari seri zagiye zikundwa muri filimi ya Jumongo ku rwego rudasanzwe. Ku mwanya wa 5 hari seri yo mu bwami bwa Gehoma, haba hagiye kubera amarushanwa yo kwiyerekana cyane cyane ku bikomangoma ngo barebe ikirusha ibindi. Aha ni naho habera amarushanwa yo kurasa imiheto, hanyuma yo ngo pakarasa yose ariko agahushwa mu mba. Dayiso we ayirasa yose kandi kanafata igipimo cya nyacyo. Ikintu cyatumye ino seri ikundwa ni ukuntu Jumongo aza akabari intambwe akegera inyuma akipfuka mu maso kandi akarasa mu gipimo cya nyacyo. Ku mwanya wa 4 hari urugamba rwa mbere rwa Jumongo. Ahangaha konvoyi yabo ibitwaye ibyo kurya, hanyuma ikatakwa n'amabandi. Dayiso n'umuvandimwe baba bazi ko Jumongo agiye guseba kubera baba bazi ko aba ari ikigwa. Kubw'amahirwe Jumongo aba yarigishijwe na se Hayamuso ku buryo kubita no mabandi ku rwego rudasanzwe. Sene iri ku mwanya wa 3 muri filime zakunzwe za Jumongo ni sene aho Jumongo aba ari kureba ubwami yubatse anibuka uburyo yari ikigwa. Ziri muri episode ya nyuma. Ku mwanya wa 2 mu zakunzwe cyane muri filime ya Jumongo, ntabwo bavuga ko ari sene imwe, ahubwo ni sene nyinshi. Ni sene za Sosiono na Jumongo. Kubera urukundo aba bantu bari bafitanye byaragiye bituma abantu bakunda sene hafi ya zose bakinanye muri iyi filime ya Jumongo. Sene iri ku mwanya wa mbere muri sene zakunzwe cyane muri filime ya Jumongo ni sene aho Jumongo agaruka bikekwa ko yari yarapfuye. Ahangaha Jumongo aba yaratsinze urugamba, ingabo zikaza kumutega ambushi kandi urugamba rwaranarangiye. Hanyuma agacamo episode 8 bikekwa ko yari yarapfuye, ariko ingabo ziwe ziza kumubohoza. Iriya sene ni muri sene zakunzwe cyane ku rwego rudasanzwe muri filime. Muri iyi filime ya Jumongo nudukorera subscribe ukanatubwira indi filime twazagukoreraho ubutaha, urabukoze cyane.